yayo Madeleine dusingire cyangwa se turatsinze cyangwa twaratsinze mu kirimi cy'ikinyarwanda mu rurimi rw'ikinyarwanda. Ndi umubyeyi, ndi umwana w'Imana, ndumva ari ibyo ngibyo. Reka dusenge kugira ngo Mwuka Wera atuyobore. Uwiteka Imana Nyiringabo, mu izina rya Yesu Kristo, tugushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye. Turagushima ko waturinze tukaba tugeze uyu munsi duhumeka umwuka w'abazima. Turaguhamagaye rero Mwuka w'Imana ngo uzabe ari wowe uyobora, utegeka, uganze, ushyire amagambo y'ubuzima, amagambo y'ubwenge, amagambo mu kanwa kacu Mwami Imana, ayo uzi ko akenewe kubaka imitima ya benshi. Aba ari wowe uvuga, uvugire muri twebwe, ukorere muri twebwe, ntaba ari twebwe ahubwo aba ari wowe Mwuka w'Imana. Icyubahiro kikugarukire Mana, mu izina rya Yesu Kristo dusenze twisengera, amen. Atuye mu gihugu cya Amerika, muri Maryland. Nakijijwe ndi mutoya cyane ku myaka 10. Nakuriye mu rusengero, ndi umwana w'urusengero. Mbese navuga ngo nakijijwe nta byaha ndakora, ahubwo nabikoze narakijijwe, kuko nakijijwe ari ntabyo nzi. Nakuriye mu rusengero rero guhera ku myaka 10, ariko navuga ko nakijijwe muri 2015 Imana imaze kunsanga, inyuze mu burwayi bw'umwana wanjye w'imfura, mu bitangaza byinshi cyane. Umwana amaze gukira, Imana nibwo yansanze, nibwo namenye ko Imana ivuga. Icyo gihe cyose nabaye mu gakiza, nari nzi ko Imana ivugana n'abapasiteri gusa, nabwo mu ijambo ryayo sinigeze mpura n'abahanuzi. Nari innocent cyane mu buryo buteye ubwoba. Rero 2015 nibwo namenye ko Imana ivuga, nibwo namenye ko Imana ishobora kuvugana n'umuntu uwo ari we wese. Nibwo Imana yampinduriye amateka, nibwo Imana yampinduriye imyambarire, nibwo Imana yahinduye ubuzima bwanjye. Rero mvuga ko nakijijwe muri 2015, ariko mu by'ukuri guhera ku myaka 10 nibwo nakiriye Kristo, nakuriye mu rusengero. Hanyuma rero icyo gihe nibwo hadukaga idini bita Mungu Mwema, babitaga Mungu Mwema, ariko n'aba Pentecote. Icyo gihe rero baje bitwa Mungu Mwema. Iryo dini riraduka, riza rifite imbaraga, ari ibintu bishyushye, abantu bose babijyamo. Nuko rero natwe mama umbyara aza gukizwa. Akijijwe rero urabyumva nk'abana twese turamukurikira, dutangira gusengera muri Pentecote. Ubwo rero namazeho igihe gitoya cyane. Urabona iyo uri umwana uri muri Sunday school ugendana na mama, ubundi abana tuba tutaratura ibyaha. Ntabwo nari umwana cyane, ariko nawe urabyumva nko ku myaka 10 cyangwa 9 aho utangiye primaire. Rimwe rero naje kuva ku ishuri, umukuru wanjye nkurikira ntabwo yari yize uwo munsi, yari yasigaye mu rugo. Ngeze mu rugo arambwira ati nakijijwe, abapasiteri banyuze hano, baje hano baransengera, nakijijwe. Nanjye mpita mvuga nti ngomba gukizwa, nanjye nibagaruka nzakizwa, nibagaruka nzakizwa. Nuko nguko rero hashize nk'iminsi 2 bongeye guca iwacu, nanjye baransengera, nuko nakiriye agakiza. Nakira agakiza icyo gihe birumvikana nari mutoya. Mu by'ukuri najyaga mu rusengero, nari mbikunze, nayoboye korari. Nakunda kuririmba, nari muri korari ndayiyobora, nayoboye urubyiruko, nakoze ibintu byinshi mu nzu y'Imana. Mbese nakundaga inzu y'Imana cyane. Nari wa mwana ushobora kujyayo nkikingirana iminsi 3 nsenga jyenyine, mbamo ndi muri dry, ariko ntazi n'icyo nsengera. Mbese nuko nguko nakuriye ntazi, nta mpamvu mfite ndimo gusengera, ariko iminsi 3 ndi mu rusengero jyenyine. Nshimira n'umubyeyi wanjye ko yanyemereye, ko byari ibintu nkunze, buri muntu wese yari abizi, n'abanzi bose aho nakuriye bazi ko nari umuntu ukunda urusengero. Hanyuma rero icyo gihe mu by'ukuri nta bintu byinshi cyane, naje gutangira gusobanukirwa neza, nko kumenya agakiza, ibirimo by'umuntu atagomba gukora. Ngeze muri university
yo kuvurumva nari maze gukura maze kwigenga ndi jyenyine ku ishuri nibwo natangiye kubona itandukaniro riri hagati y'agakiza n'isi aho rero niho navuga nti ni nabyo bihe byangoye kuko nasanze ndimo gucompromising apana bya byaha by'inyuma tuzi ngo umuntu yibye yasambanye yakoze ariko ibyaha byo mu mutima bya bindi nkura ntago nigeze menya ngo nari nzi ko ibyaha ari ibi by'inyuma dukora gutukana so hari urundi ruhande rw'Imana rero jewe nasanze batanatwigisha mu rusengero je nagiriwe amahirwe yuko Imana yangendereye nkanje ikanyigisha ubwayo nta muntu yigeze intumaho nigishwaga nyinjoro mu nzozi nigishwaga amayerekwa kugeza igihe yamaririye kunyigisha byose nari nkeneye kumenya rero Imana mbanye nayo nk'umubyeyi nka papa mbanye nayo nka papa w'abana banje mbanye n'Imana nk'umukunzi wanje mbanye n'Imana nk'umutware wanje mbanye n'Imana nk'umu best friend wanje mbese ni byose kuri wewe ni byose so uwo mpamagaye niwuza iyo nkeneye kuvugana na papa w'abana mvugana n'umutware wanje iyo nkeneye gutwenga ndi mu byishimo mu mashimwe cyangwa se numva nshaka kuganira ndagenda nkavuga ubu ngubu naje tukaganira nk'umu best friend cyangwa nk'umukunzi iyo nshaka kuvugana na papa numva kwa kundi hari igihe wumva uri umwana muto ukumva you need to talk to your daddy njya kwa papa nk'umwana so biterwa rero n'uwo nkeneye kuvugana nawe ariko byose birimo mu Mana ahubwo nuko akenshi tutabisobanukirwa tusigara tureba ino Mana nini ugomba guhagarara imbere ukamanika amaboko ntiwizunguze ntiwinyeganyeza iragukubita ikiboko ntabwo ariko bimeze nuko nguko tubona amen hanyuma watubwiye ngo uja kwirondera nk'umuvyeyi canke nka papa w'abana bawe byumvikana ko ushobora kuba ufise abana wabitubwiye mugabo wowe ufise umutware umutware nari mufite ariko yaje kwitaba imyaka 2 ishize so ijambo ry'Imana rero ritubwira muri Yesaya 54 hari umurongo uvuga ngo umuremyi wawe azaba umugabo wawe sinibuka kuvuga neza ariko nuko so naje kumenya rero ko Imana ari umutware mufata muri ubwo buryo mukura muri Bibiliya mushyira mu buzima bwanjye busanzwe so iyo nkeneye kuvugana na papa w'abana ngenda imbere y'Imana ntugiye kuvugana n'umutware turakeneye iki nkuko ubaho mu buzima uko umutware anyuzwamo ayobora urugo iyo umutware w'isi avuyeho Imana isigara iyobora direct ubundi inyura mu mutwe w'urugo hanyuma rero umutwe w'urugo wo mu mubiri yadahari Imana idiringa n'urugo direct so niko bimeze kuri jewe rero gute ko abadamu benshi arashaka kubwira ati je sinshaka gukizwa kubera umugabo wanje ntabwo akijijwe anywa inzoga yonkubita yonyankira mbega ivyo bikaba impamvu yo kudakizwa ivyo wowe bivuga kwiki ikintu nabanza kuvuga njya mpura n'ibyo bibazo hari abadamu bajya mu inbox bakambaza jewe ndimo ndagerageza gukiranukira Imana kuyubaha shaka gutega igitambaro ariko umutware wanje ntabibyumva ntari kubyumva icyambere mbabwira ubundi n'Imana idusaba kugira ubwenge kandi nk'umudamu ugomba kugandukira umugabo hari ikintu kimwe ngira ngo mbire buri muntu wese ntiwubahuke umutware wawe ariko nanone ugomba kuba imbere y'Imana icyo ukeneye ukagisaba Imana kugeza ikigukoreye kubera yuko hano ku isi ho turi umuntu murabana ariko igihe kizagera buri muntu agende nkuko Imana yamugeneye kugenda ntabwo tujyana urabyuka ugataha Imana ikaguhamagara iyo ugezeyo ibikureba n'ibyawe twe ntabwo bitureba iyo bakubujije kwinjira mu ijuru abasigaye hano ntitunabimenye
iyo ryinjiye ntitunabimenye. So ni ukuvuga ngo rero ugomba kumenya yuko kubaha umutware ni ngombwa, ariko hari igihe biba ngombwa yuko Imana iza mbere. Niba ari ikintu gituma ukiranirwa, gwa imbere y'Imana usenge cyane, kubera yuko nukomeza gukora ibitanezeza Imana kuko urimo kubaha umutware, Imana yanamukwambura. Urabizi ko Imana yamushatse yamwisubiza kugira ngo ukiranuke, ushobora kumukwambura ugakiranuka, kuko Imana ikeneye umuntu, ikeneye umutima wawe. Ibintu byose byakubuza kumwegera byashobora kuba inzitizi. So navuga ngo rero ntabwo byari byoroshye. Jyewe urugendo rwanjye ntirwankomereye kubera yuko Imana yampinduye ntari kumwe n'umutware. Yari ari muri Amerika, jyewe nari muri Afurika icyo gihe, ariko ntabwo ari byinshi cyane byahindutse kuri jyewe kuko sinisigaga makiyaje. Nabigerageje rimwe ndi muri high school, uko akunda abana bajya kwifotoza, turisiga twese turisiga, barampa nanjye hari ibintu by'ibikaramu twasigaga hasi y'amaso no hejuru. Maze kubyisiga mu mbabarire sinjye umuntu nkomeretse, jyewe nuko nibonye. Naravuze ni mumpe miruwari, nirebye ntabwo nabonye jyewe. Bisa nko icyo gihe nabonye ishusho, bisa nkaho nabonye inka muri miruwari, mbona ari ikindi gikoko ndimo kubona atari jyewe. Nahise mbisiba, bwari ubwa mbere bwari n'ubwa nyuma. So nakuze ntambara makiyaje, ariko wenda imisatsi yo narayisutse, narayinyerezaga, inzara narazisigaga, nambaraga imyenda migufi, nambaraga amapantaro. Ibyo byose ni ibintu Imana yampinduye. So urugendo rero ntirwankomereye kuko ntari kumwe nawe, ariko aho naje kubanira nawe twongeye guhura ku bana, naramubwiye nti Imana yarampinduriye, ntiyabigiraho ikibazo, nta byinshi cyane kabisa. Ariko kora namugira inama ngo ikintu cya mbere ugomba kwihutira ni kujya imbere y'Imana gusenga, kuko mu gihe cyose mbanye n'Imana sinigeze mbona Imana iceceka ku muntu waje kwigisha inama. Mana mbigenze ndashaka gukiranuka, fata ku mutima w'umutware wanjye mugenderere. Imana izumva gusenga kwawe, yoroshye umutima w'umutware, mubyemeranyeho gakeya gakeya ushobore gukiranukira Imana. Ego, byumvikana ko umutware twabanye adakijijwe, yaje gukizwa nyuma nk'imyaka 2 mbere y'uko ataha. Amen. Watubwira gato uko kuntu byagenze, kuko urumva iyi channel ya RIP TV ni kugira ngo ikize ibikomere by'abantu bagiye bakomereka mu buryo ubu canke ubundi. None iyo bumvise ntahe ya mwene data nawe yabiciyemwo, akabivamwo, akabandanya agakiranuka, kenshi bidutera intege zo kubandanya urugendo, tukumva tuti niba mando yarabivuyemwo, iriya Mana yabimushoboje, nanje reka ndayikomereho. Sinzi rero niba watubwira gato cyane mu majambo make ukuntu wavyifashemwo, kuko urumva urakijijwe, ukiranukira Imana, yakuzanye muri Amerika, hanyuma umutwaye safa. Ivyo bintu wabifashe, ico gikomere wakibayemwo gute? Mu by'ukuri ntabwo byari ibintu byoroshye, sinabeshya, kuko twamaze imyaka 4 n'igice tutari kumwe. Tumaze guhura tumara imyaka 3. Imyaka 3 yaburaga ukwezi, yaburaga amezi 2 kugira ngo yuzure nibwo yatashye. Rero urumva expectation narinzanye nyuma y'imyaka 4 n'igice, abana babonye papa, ubuzima bubaye bwiza, murongeye murabanye nk'umuryango. Imyaka 3 cyari ikintu gitoya cyane, ntimuramenyera, muracyarimo muragerageza kureba uburyo muhinduka mukajya muri systeme ya hano. Buri kimwe cyose cyari kitara kujya imbere neza, byari bishasha mbere, byari bishasha. Cyari ikintu gikomeye cyane. Naribuze, ndabura, numva narabuze, namaze igihe ntihasobanukirwa uwo ndi. Numva hari ukuntu ugenda ukagenda gusa wumva uhari, ariko wumva utazuriwe. Ariko ikintu nshimira Imana, ntabwo nigeze mva ku Mana, kubera yuko yanyibukije, nagiriwe amahirwe
yo gutegurwa byose ndabibwirwa byose ndabyerekwa ariko sinabimenye. Imana n'ubundi irabimpisha sinamenya ngo bigiye kuba. So bimaze kuba rero narahagaze ndavuga nti Imana ibi ntabwo wabimbwiye, mpita mbona nka filime yose ihera ku nzozi maze hafi amezi 8 nyereka amayerekwa, buri kimwe cyose yarakinyereka. Mpita nibuka ndavuga ese waranyeretse, warantunganye, waranteguye ahubwo sinabimenye. Sinabimenye. So nahise mvuga rero Mana ntago naburanye Imana ngo kubera iki wabikoze, ariko nasigaye ku Mana. Ikintu nabwira umuntu, Imana irakiranuka. Ikindi Imana niyo yonyine ukeneye muri icyo gihe. Urakaye rero ukayigira hirya, Satani aba ari hafi aho ngaho gusa mu buzima bwawe, ashobora kuguhitana. Kuko muri iyo periode yo kumva utazi ibyabaye, yo kumva uri lost, yo kumva uhagaze nk'ahantu ku kirwa wenyine utazi ibyo ari byo, Satani yakubundikira akakwiba. So sigara ku Mana rero. Imana niyo papa, ariko ibyo byose mbikesha experience Imana yari yarampaye mbere yuko nza muri Amerika, kuko yaranteguye, yanyigishije kubaho jyenyine ntafite umutware. Yari ibizi ko igihe kizagera nkabaho nk'umupfakazi. So nagiye kureba nsanga ibintu byose no kugeza uyu munsi byose nyuzemo Imana yaranteguye, yaranyigishije. Hari ibihe nabayemo byo kurwaza abana, intambara z'umwuka, ndi muri Afurika ari hano. Ndongera nyura mu ntambara nk'iyo ngiyo nyuma y'umutware gutaha, mpita nibuka ko Imana yanyigishije muri icyo gihe. Ye rero navuga ngo buri muntu wese ujye wita ku ntambara urimo guhura nayo, kuko hari impamvu Imana irimo kukwigisha icyo kintu ushobora kuzagikenera mu gihe kiri imbere. Byaramfashije rero menya ko Imana yanyigishije kirya gihe kugira ngo mbone uko nifata iki gihe. Ndavuga iyo Mana imfitiye umugambi munini, ni ngombwa ko nguma uruhande rwayo kubera niyo yonyine yanshoboza. Amen. Hanyuma ikindi kibazo nshingira, ni gute umupfakazi, kuko ndiko ndakurura iriya sene, urashitse ufise Imana, unezererewe Imana, mubanye neza n'Imana, ni papa ni mama ni byose, ni se w'abana bawe, noneho urashitse mu gihugu c'isezerano. Ko abantu benshi muri Afurika bazi ko turi ahantu mbega twagezeyo mu ijuru. Ugeze mu gihugu c'isezerano c'amata n'ubuki, haheze umwanya muto cyane Imana iramukwambuye aragiye. Warabandanije, uravyuka, urasenga, ubandanya gukiranuka, ntiwagira basi n'umunsi uvuga uti iyi Mana irantengusha ngo ubivemo, uvuga uti urampemukiye, ibi bintu ntabwo twari twabivuganye, ngo ubivemo, mbega wivumbura ugende? Ntabwo byigeze biba. Ndanashima Imana kubera yuko hari Imana yagiye kunzana imaze kunyigisha. Navuga ngo yaranyigishije jyenyine, nkingirana ahantu iranyigisha, inkuramo ibinure byose, parts zose, igisha ibibazo byinshi abantu bari kunyuramo by'ingo, nyigisha guhagarara jyenyine, inyigisha kubaha. Noneho ngirana ubushuti n'Imana ku buryo ndibuka hari inshuti wanjye yagize kumbwira ati wowe umunsi wahuye n'umugabo wawe azagira ishyari, azagirira Yesu wawe ishyari kubera yuko murakundanye cyane. Rero bimaze kuba ntago nigeze ntekereza kuva ku Mana, kubera yuko uwo munsi maze kubibona ko umuntu turi kumwe atagihumeka, narahagaze ndavuga nti Mana ibi bintu ntago wabimbwiye. Nkimara kuvuga iryo jambo nibwo nahise mbona filime yose gufatana amaboko n'abasenga. So nicyo gihe nabayemo jewe ndi umuntu utarigeze aririra umugabo, narabisubitse kugeza umwaka urangiye. Uwo Satani yashakaga kunyiba amaze kubohoka, nibwo nagarutse kugurivinga umutware wanjye. So ni ibintu bitumvikana kubivuga, birihuta, ariko Imana yarabinshoboje. Imana yananije kurira, umutwe ukandya nkamira paracetamol,
igihe cyose nagiraga nkumva ngo amarira araje yahitaga akamo kagira ngo hari nk'umuntu so ni ukuri ntabwo nigeze mva ku Mana sinigeze mvuga ngo Mana ibikoze ni ibiki kuko yanyibukije ko ibyo nabonye byose sinigeze mbaza ngo Mana kubera iki n'uyu munsi impamvu z'Imana n'iz'Imana ntabwo dukwiriye kuyibaza ngo ibyo ukora ni ibiki kuko iravuga ngo dushime mu bibi n'ibyiza yahitaga akamo kagira ngo hari nk'umuntu so ni ukuri ntabwo nigeze mva ku Mana sinigeze mvuga ngo Mana ibikoze ni ibiki kuko yanyibukije ko ibyo nabonye byose sinigeze mbaza ngo Mana kubera iki n'uyu munsi impamvu z'Imana n'iz'Imana ntabwo dukwiriye kuyibaza ngo ibyo ukora ni ibiki kuko iravuga ngo dushime mu bibi n'ibyiza utarigeze aririra umugabo narabisubitse kugeza umwaka urangiye uwo Satani yashakaga kunyiba amaze kubohoka nibwo nagarutse kugurivinga umutware wanjye so ni ibintu bitumvikana kubivuga birihuta ariko Imana yarabinshoboje Imana yananije kurira umutwe ukandya nkamira paracetamol igihe cyose nagiraga nkumva ngo amarira araje yahitaga akamo kagira ngo hari nk'umuntu so ni ukuri ntabwo nigeze mva ku Mana sinigeze mvuga ngo Mana ibikoze ni ibiki kuko yanyibukije ko ibyo nabonye byose sinigeze mbaza ngo Mana kubera iki n'uyu munsi impamvu z'Imana n'iz'Imana ntabwo dukwiriye kuyibaza ngo ibyo ukora ni ibiki kuko iravuga ngo dushime mu bibi n'ibyiza tuca tugaruka hahandi nyene wari kuratubwira ngo ushatse wokizwa kuko uriya ntabwo ari uwawe n'ivyo dutunze nta nubwo ari byacu mbega ivyo dusize n'ivy'Imana ishobora kubyiha umwanya uwo ari wo wose isigura ngo icyangombwa nuko umuntu aba personal n'Imana kugira nibusabane ku giti ciwe kuko iyo bagiye bose urasigara uno munsi uri umusingo mama ariko w'umupfaka tubwira ubwo buzima ukuntu bubamwo ukuntu uvyuka ukaba mama ukuntu uvyuka ukaba papa ibibazo vy'abana ko nabaye umusingo mama nanje ndabizi gusa numva umenga vyoba bitandukanye iyo umugabo yagutaye versus iyo umugabo yapfuye duciremwo gatoyi twumva ubwo buzima ubayemo okay turahurira ku izina ry'umusingo mother birumvikana umusingo mother ubana n'abana ariko nagiye mpura n'abantu bambwira bati pain ugira iyo umuntu yagutaye ni mbi cyane kurusha n'iyo umuntu yapfuye ukamenya ngo ntahari ariko ntabwo ariko bimeze kubera ko ntabwo tubizi sheri ntabwo mubizi habaho igihe muri experience yanjye habaho igihe ubyuka hari kwa kundi ubyuka wumva warakaye ukumva umuntu yakurakaje ukumva wamuhamagara ukamugira ijambo umubwira iyo ushaka ahantu uri bumarire stress ukumva wahamagara umuntu ukamubwira byose wumva so icyo gihe rero iyo kibayeho iyo adahari ntabwo ubona uko bigenza urumva hari igihe ndarakara nkavuga ko ubundi ni gute wabyuka ukagenda gutyo gusa like mu myaka itaragera n'itatu ukabyuka ukanta mu gihugu cy'amahanga ni wowe unzanye ntabwo ukabyuka ukagenda like is it fair urumva ugasanga ndimo gutongana n'umuntu udahari ariko icyo gihe mvuga ngo iyo ari umuntu wagutaye ushobora no kumutelefona ukamumariramo stress yose so hajya habaho rero ibintu nk'ibyo ariko icyo navuga mu by'ukuri ubupfakazi ntabwo ari ikintu wakwifuriza n'umwanzi wawe ni ikintu kibi cyane ndashaka ko abapfakazi ndashaka kubabwira ko ntabwo ari uko Imana ikwanga ntabwo ari uko Imana ikwanga si uko uri mubi ntabwo ari uko hari icyaha wakoze burya n'ibi birega biba ku bantu beza so hari impamvu y'Imana rero
yahisemo kwemera ko uwo muntu agenda, wenda cyari igihe cye. Twese iyo tuvutse Imana iba yaranditse, so igihe cy'umuntu iyo kigeze arataha. Imana rero ibigerageza kukwereka ko n'uwo muntu adahari urahari, kandi irahari nk'Imana yawe. So iyo rero biratinda kubyakira, biragoranye iyo ufite abana, kuba papa kuba mama. Mu by'ukuri ntabwo navuga ngo ni ikintu cyoroshye. Imana hari impamvu yaremye abantu babiri kugira ngo babe mu buzima bw'abana. Iyo usanze uhahagaze uri umwe rero bigusaba izindi mbaraga, si imbaraga z'umubiri ahubwo n'imbaraga z'umutima, emotionally ugomba kuba strong. Ikintu utashobora Umwuka Wera wenyine we yagushoboza. So hari ibihe rero by'ubona cyane muri parenting, gukuza abana. Burya papa ni umuntu wubahwa niyo atavuze byinshi. Igitsure cya papa abana baracyubaha cyane. Twebwe rero abamama kuko turi abantu b'urukundo rwinshi cyane, n'umwana niyo umurebye igitsuri asigara gusekera nka mama. Wamubwira utugenda ukore kiriya ibyo akora byose, ariko akaza kongera akagufata. Urumva hari rero iyo presence y'umugabo irakenewe cyane iyo ufite abana b'abahungu. Ugiye mfite abahungu babiri n'umukobwa umwe. Hari igihe kigera nkabona ko presence ya papa yari ikenewe, ariko n'igihe uhari. Urumva inkavuga ngo ubu ngubu nyine ndagomba kwambara ikote mbe papa, ariko ntabwo ari ibintu byoroshye. Ni ugusenga Imana buri munsi ikagushoboza. Ikindi mbona kigoranye cyane ni ibikomere abana bafite, kuko mbibona buri munsi. Iyo ufite umwana mutoya, wanjye mutoya bafite imyaka ine ariko yari akiri mutoya, biba naramubonaga confusion. Umugabo wose w'inzobe abonye akamuhamagara papa. Ibaze muri store urimo guhaha, yabona umugabo ati papa papa, ukabona ararakurikiye. Noneho rero bigahita bikuzanira iki, bigahita bibyutsa ya pain. Abakuru nabo ntibabivuga cyane, ariko hari igihe babivugaho. Abanjye turicara bakambwira, ariko byose navuga ngo Umwuka Wera ni udushoboza. Ni ugusenga, ni ugusenga, ni ugusenga. Imana irahaba ikaba ku mpande zose, kandi abana bagakura kandi bigakomeza mukagira ubuzima bwiza. hari igihe bishika ukabasengera, ukabasengera, ukabashyira mu maboko y'Imana, kuko icyo ni ikintu kenshi twibagira nk'ababyeyi. Papa baragiye, wowe ukumva uri superwoman, ukumva wowe uzovyikorera, ukumva uzovyishoborera, ariko ukibagira ko hari daddy wo mw'ijuru ashobora kudufasha. Woba ufata umwanya ukabasengera, ukabashyira mu maboko y'Imana. Nigeze mvuga ikintu igihe navugaga ukuntu mbanye n'Imana, navuze ko mbanye nayo nka papa w'abana. Ubundi atari ugusenga hari ikintu na kimwe wageraho, kuko byonyine gukira ibikomere ntibyoroshye. Nanjye uyu munsi nicara mvuga nti narakize, ariko gukira ni process. So niba binkomerera jewe mukuru usobanukiwe, nzi n'impamvu Imana yemera ibintu bikaba, noneho abana bo bameze bose. Jewe rero abana banje niyo nsenga, ndavuga ngo abana bacu nje nawe, babana wampaye kukurerera Mana, ibi nibi nta kindi nkora usibye gusengera abana banje, kuko gusenga niko kwatuma Imana igukuriza abana bakagira ingeso nziza. Urazi hari ibintu byinshi biri hanze ahangaha. Umwana iyo agize imyitwarire mibi bavuga ngo ni uw'umugore. Umwana warezwe n'umugabo ntagire, iyo agize ingeso mbi bavuga ngo ni uw'umugore. So ibyo bintu rero jewe nibyo nshyira imbere y'Imana, havuga Mana ni wowe ugomba gukuza abana, ni wowe ugomba kubaha uburere. Nje ndakora ibyo ngomba nk'umubyeyi, Mwuka wawe Wera ampaye ubwenge, ariko ni wowe papa w'abana, ni wowe uhindura umutima, ni wowe ni uguhora imbere y'Imana mu by'ukuri, ubahisha mu maraso ya Yesu Kristo. Umunsi uko bukeye, mbere yuko bajya ku ishuri, mbere yuko baryama, abana banje nibo bantu nsengera cyane kurusha ikindi cyose. Amen. Hanyuma tugarutse inyuma ku myambarire, ku myifatire, ku migenderere,
ubwo ntihariho igihe uba uri kuri pressure y'ivyo bintu vyose, kurera abana iki, ukumva nawe hari ukuntu wokurako uduhuzu tumwe tumwe kugira ngo urabe ko hari ukuntu nyene wobigenza ukifasha, kuko urumva vyanse bikunze abana barakubwira bati none twebwe bite, kandi ko bafise ba papa twebwe natwe, kuko ivyo ni ibintu udashobora kwevita, cane cane iyo abana bakugira ko pressure bakabona abandi bapapa, abandi bana bafise abavyeyi, wowe ivyo ntibikubako? Biraba cyane mu by'ukuri, mu kimwe mu gikomere ubona abana baba bafite icyo cyuho cyo kumva ko badafite papa kandi ukabona ko bamushaka. Hanyuma rero abana hari ibyo badasobanukirwa byinshi, igihe baranyicaza hari n'igihe bamwe ngo wareka tukarebareba mu bantu bose batugose n'abo tuzi n'abo twigiye duhura nabo tugahitamo umupapa tugahitamo umuntu twazana hano akatubera papa. Ndavuga se hari ubwo mwigeze mubona bahagaze nk'ahantu batonze umurongo kugira ngo tugende dutoranye mu batuya? None se bari bazi ko papa ari umuntu wese waza mukabana nawe mu nzu akaba papa. So byabaye ngombwa ko mbasobanurira process bisaba. Mama agomba kuba involved, mama agomba gukunda uwo muntu, bigomba kugenda gutya, uwo muntu kugira ngo yitwe papa wanyu hari aho bigomba kunyura. So ibyo ni ibintu tujya tuvuga igihe cyahita bakongera bakanyicaza. Mu by'ukuri abana bo muri Amerika babaza ibibazo byinshi cyane, ntabwo ari nk'abo muri Afurika. So kuba natekereza rero ngo nje kureba uko nakwifasha kugira ngo wenda mpure n'umuntu, nabwira abana b'Imana ko burya hari ibintu batari ibyacu. Yes, simvuze ngo gushaka sinakongera gushaka, ni n'ubushake. Iyo ushatse urashaka, utabishatse nabwo nta kibazo, upfa gusigara ukiranuka. Yewe njye mvuga nti nubwo Imana itampa umugabo nzasigara nkiranuka, ariko Imana kugira ngo igire ikigukorera nuko isigara ikubona mu maso hayo. None se nimpindura nkava uko Imana yampamagaye, ubwo nzaba ntangira iki? Nzaba nishyize mu maboko ya Satani. Kandi ikindi kwihindura uko ni ukwifasha. Iyo wifashije ugakoresha imbaraga z'umubiri kwa attracting umuntu, araza akakubera umugabo w'umubiri, n'urushako rwanyu rukaba urw'umubiri, ubwo ingaruka urazumva. So ni attractinga umuntu kubera imbaraga z'umubiri, muzagira marriage y'umubiri, ingaruka ntabwo zizaba nziza. So gusigara muri presence y'Imana rero, Imana ifite igihumbi kitarapfukamira Bayali. Yes. Imana ifite ahantu abana bayo bari ahantu nabo bavuga bati Imana. So Imana rero bitewe n'uko mugendana n'uko mubanye, igihe runaka yashakira yavuga iti reka uyu nguyu akwiriye uyu muntu, reka umwana wanjye muhembe. Nge ntabwo nemera mu kwifasha wero, simvuga ngo ujye mu nzu wifungirane imiryango yose. Niba uri umusingo mother, sohoka hura n'abantu, ariko uhure atari niba ari nayo ntego ikujyanye, ariko usigare ubumana bukugaragaraho. Natanga urugero, niba Imana yarambwiye kwambara nkikwiza, nkavuga ngo noneho reka nambare igice cy'imyenda kugira ngo mbone uko attracting amaso y'abantu, ntabwo bizakugendekera neza. Wakwita mu muriro kuruta uko wasigara ukiranuka. Nge rero nahisemo gukiranuka, nkunda Imana, numva rwose n'ubwo itamumpa pe, abana banjye bazakura bamere neza, ariko nsigare nkiranuka, kuko nyuma ya byose nkeneye kujya mu ijuru. Ego, wavuze ikintu cyo gukiranuka, ukuntu kwambara ukikwiza, ukuntu mbega kwifata neza. Ariko nkaca ndaba ubu muri kino gihe amasengero menshi tugenda tubona abantu barabivanze byo biragoye cyane kumenya ngo ninda akijijwe ninda adakijijwe. Mbega uriko uraraba mw'isi ukaraba no mu rusengero nta tandukaniro rihari. Ndakwinginze ngo utubwire ni ibiki biranga umwana w'Imana muri uno munsi, muri kino gihe, muri 2023, ni igiki cerekana mbega hari itandukaniro ry'abana b'Imana n'abatari abana b'Imana?
wowe uravye aho uherereye muri Amerika kuko urumva muri Amerika umenga ibintu vyose birarekuwe abantu umenga bategerezwa gukora ivyo bashaka hategerezwa ariko ndumva hategerezwa kuba itandukaniro vyanse bikunze wowe aho uri ubona bimeze gute cyane cyane mu rusengero aho usengera aho ubaye abakristo baho babibona babayeho gute aho nsengera buri muntu abayeho uko ashaka ni nabwo ntihajya ngiye nsengera ahantu hatandukanye ariko buri muntu wese abyumva bitandukanye hari abantu babibona nk'aho uri umuntu wasigaye inyuma uri aho utazi n'icyo gukora iyo utambaye uburyo runaka bufitinga muri sosiyete muri abo bantu urimo bahita bakubona nk'umuntu uri aho mbe w'inzanga utazi n'ibyo arimo muri Amerika hano rero kwambara ubusa ni uburenganzira ikintu cyose washaka wagikora ni uburenganzira hano rero iyo ushaka kwifata nabi muri Amerika ushaka kwipfusha ubusa birakorohera kubera yuko barabigufashamo cyane ni uburyo bw'uburenganzira nubwo wasohoka wambaye buri wagukoraho na polisi yamugirira nabi urumva bakagufasha mu kwiyandarika bakagufasha mu gukora ubusa mu kwitesha agaciro ariko icyo uvuyemo nyuma y'ibyo byose nta ruhare baba babifitemo hari aho utajya kwaka akazi wambaye uko ushaka hano namaze kwitegereza kino gihugu ukuntu gikora iyo ushaka kwipfusha ubusa barabigufashamo ariko hari aho ugera imbere uko wabwipfushije ukaba limite ku bintu runaka ugasanga barashaka abantu bafite iyi standard bashaka abantu bifata gute hari imyambarire ubona utajyana ahantu so muri iki gihugu biroroshye cyane kugwa biroroshye cyane kwambara uko ushaka ariko ndagira ngo mbwire abantu batwumva ijambo ry'Imana rivuga mu Baroma 10:11 ngo abayubaha mu mahanga yose bagakora ibyo gukiranuka Imana irabemera ndagira ngo mbabwire n'abataraza muri Amerika bayibona nk'isi y'amasezerano ahantu hose Imana ifite y'abana bayo nageze hano byamfashe igihe kuko byarangoraga no kubona aho ngurije nagize amahirwe yuko nari nzi kudoda mbizi nkazikorera ariko naje gusanga hari abantu baba hano batambara n'amapantaro na winter bayinyuramo bambara rege uwo mazi indani bagashyiraho amakanzu bakambariraho amajipo ahantu hose Imana ihafite abantu ntabwo rero wavuga ngo kubera ko yakuzanye muri Amerika wagera hano ugahindura imyambarire inshuti y'umusaraba nudafata neza ejo uzapfa wisange ku irembo rya Gehinomu sigara uko wahamagawe ahantu hose uri wakiranuka agakiza ni choice intego wakijijwe ushaka iki niba intego yawe atari ukujya mu ijuru sama irimo kuza kabisa abantu barambara amakariso bagasohoka hanze ariko niba wumva ukeneye kujya mu ijuru itandukaniro ry'abisi n'abana b'Imana hari ikinyuranyo kinini cyane ese ntimujye mubona ko n'abantu bakina amamuvi uzi ko iyo bakina pati y'urusengero y'umuntu ukijijwe uzi ko mukobwa bamwambika igitambaro bakamwambika ndende yikwije wari wabibona abakina filime barabizi iyo pati y'urusengero y'umukobwa ukijijwe hari uburyo bamwambika ni ukuvuga ko babizi hari itandukaniro kandi ukiraho nyine ntaguciriyemo uzi urabe niyo wigeze gukizwa ukabivamo kongera ukagaruka mu isi abo usanze mu isi barakubwira ati bite byawe barabimenya ko waguye impamvu babimenya ni uko barakumenya ega abana b'Imana haritegerezwa kuba itandukaniro donc ntabwo ushobora kuvuga ngo urumva namwe ndi umupagane ntibakumenye ngo bajemo hategerezwa kuba itandukaniro ry'umwana w'Imana n'utari umwana w'Imana n'umuntu w'Imana kuko uvuze ngo utari umuntu w'Imana kandi twese twaremwe n'Imana umenga sivyo hari abana b'Imana n'abantu b'Imana so icyo navuga kurenza aho ngaho navuga ngo ubundi kwambara ukikwiza usibye ko n'Imana ibidutegeka muri ngira ngo biri muri Timoteyo wa mbere 2:9 Imana ifite uburyo ishaka ko twambara uzi impamvu ikintu bita brotherly love gukunda mwene so nkuko wikunda
no mu myambarire kigeramo, kuko niba ukunda umuntu nk'uko wikunda urakora ibishoboka byose kugira ngo umurinde icyamugusha. Nigute niba uzi ko bano bene data basaza bacu baremwe uko nguko amaso yabo iyo arebye baracumura, hanyuma ukamunyura imbere wambaye mu buryo ibyagombye kuba bihishwe byose bigaragara, none utekereza ngo ni iki kigenda muri mayindi? So niba ukunda mwene so murinde ibyamugusha mu cyaha, kuko hari ijambo rivuga muri Matayo ngo ababizana nibo bazabona ishyano, ababikora bakwihana bakamera, ariko ababizana bazabona ishyano. Mu rugendo rero Imana impindurira imyambarire ikintu kimwe nize, ukuntu namenye ku buryo ari icyaha. Iyo wambaye ukuntu ukagenda muri public, wowe ntabwo umenya ko wacumuye. Niyo wihana ntiwihana ngo Mana umbabarire gucumuza abantu, oya ntabwo uba ubizi. Ariko abakubonye bose, niba ari abantu 10 bagutekerejeho ukuntu, muri abo bose hagize umuntu upfa akarimbuka atihanye, ayo maraso y'uwo muntu azaba ku mutwe wawe. Nuko kiri serious. So niba wambaye ukuntu ukagenda muri public, ntabwo umenya abantu ucumuza. Abo bose amaraso yabo azaba ku mutwe wawe baramutse bavuye mu mubiri batihanye. Abadamu bari muri social media nabo ubu babonwa yose. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari umuntu umwe gusa muhurira ku dazi kuri supermarket canke hehe, oya n'isi yose bikubona. Noneho bakaza bakatubwira ngo ambara uko ushaka, be free, turi mu isi iri free, mera uko ugomba. Kandi aha nyene nongera nca mvuga ku badamu b'abapasitori bari imbere y'abandi bafise amashengero, tutashatse kubatunga urutoke, ahubwo turiko tuvuga muri rusange abadamu bari imbere y'abandi ariko bejeje inyambaro, bavuga ngo pfa kuza uko nyene, pfa kumera uko ugomba, Imana iragukunda ukuri. Abo bantu babwira iki? Acyambere navuga, ubundi kuba umuyobozi mwiza ni ukuba intangarugero. Ikindi cya kabiri, bano bantu bagomba kwibuka ko ari abantu benshi cyane babareberaho, kandi aba bantu ni abantu bakijijwe bashaka kujya mu ijuru. Nuramuka ubayoboye bakajya ahatari mu ijuru, amaraso yabo ari ku mutwe wawe. Ikindi nabwira abakristo, mama pasiteri ntabwo ari Bibiliya na pasiteri ntabwo ari Bibiliya. Buri muntu wese yemerewe gutunga Bibiliya, kubera ko hari n'abari mu muhamagaro batarahamagawe n'Imana. So abatarahamagawe n'Imana ntabwo twamenya niba ari intego yabo ari ukujyana abantu mu ijuru. Niyo mpamvu tugomba kwisomera Bibiliya. Mwuka wera yakubwiye iki mbere y'uko mama pasiteri yakubwiye? Kuko mama pasiteri ashobora kuba byumva uko nuko abyize, kandi nawe nta rubanza afite, ari uko abyumva, kuko turi mu gihe cy'ubuntu, umuntu wese arasobanura ijambo nk'uko arishaka. Njye navuga nti niba uri umukristo ureba ureberaho ukabona ibyo byose tuvuga ko Imana yanga arabikora, jya imbere y'Imana. Nigeze mvuga ngo nta munsi n'umwe uzajya kubaza Imana uyigisha inama igaceceka. Yaceceka mu bindi, ni ukuri yatinda mu bindi, ariko ngo Mana mbigenze, Mana iyi myambarire irakunezeza, ese Mana iki nkora gusuka imisatsi urabikunda? Genda ubaze Mwuka wera, uzaza hano tubwire, arakubwira. So ubundi rero twe nk'abakristo dushinzwe kuba abantu ntabwo basoma Bibiliya, bakeneye kubona Bibiliya bakubonye. Niba uvuga ko wubaha Imana, reka abantu nibakubona bakubonera icyubahiro cy'Imana. Kandi wibuke ko no mu busanzwe mu isi abantu bagufata uko witwara, uko wambara bifite kinini cyane bivuga kuri wowe. Rero abantu bayoboye abandi, bavuga butumwa, abapasiteri, bamama pasiteri, ikintu kimwe nabibutsa gusa, mwibuke ko abantu muyoboye buri muntu wese Imana iramuzi. Nibaramuka batageze mu ijuru kubera inama zanyu wenda zitari zo, Imana izabababaza, amaraso yabo azaba ku mutwe wawe. Kandi ntabwo wayobora abantu 1000 ukabajyana Gehinomu kumva ko wowe uzinjira mu ijuru bagukomera mu mashyi, ntabwo bikunda. Buri muntu wese atekereze ko hariho accountability. Amen. Hanyuma se
kuko je nagiye mu Burundi namaze igihe nahuye n'abakristo bakijijwe ariko mpura n'abandi b'abasirimu kristo b'abasirimu noneho nkavuga nti abakristo b'abasirimu rero bumva ko ibi bintu byo gutega igitambara canke byo kuba natural bumva ibi bintu vyacu ari ibintu biciriritse ibi bintu atari vyo hari ahantu hari umurongo wo muri bibiliya wobaha kugira ngo niba vy'ukuri bashaka gukizwa bagende bawusome bagende baharabe kugira ngo batazovuga ngo ivyo tuvuga ngo n'amarangamutima yacu iswe hari ahantu wobaha kugira ngo hazobafashe imirongo ndayifite umurongo wa mbere nabaha uri mu mubwiriza ibice 7:29 haravuga ngo dore icyo nabonye gusa niki nuko Imana yaremye umuntu utumva ariko abantu bishakiye ibihimbano byinshi ibi bindi byose twiyongeraho n'ibihimbano utekereze hari impamvu Imana yakuremye amatwi yawe adatoboye iyo nayo yibazeho muri bibiliya harimo ko abantu bajyaga babafumura amatwi ariko abo babaga ari abaslave cyari ikimenyetso niba umuntu agukoreye ari umuja wawe ari umujakazi wawe agashaka kugumana nawe kuko agukunze mubanye neza wagombaga kumutobora ugutwi haruguru ivuze mu isezerano rya kera niho honyine bibiliya ivuga so impamvu Imana ikohereza ukaza uko nguko umeze nuko ishaka kuguma uko nguko ikindi cya kabiri nka bino ku bintu by'imisatsi baze gusoma muri Timoteyo wa mbere 2:9 no gukomeza imisatsi Imana ntago yakubujije koga mu musatsi wawe ufite ntago kubuza kuwusigamo amavuta ngo ubone uko usokoza ukure neza ariko ntago ishaka kuhindura texture yawe cyangwa se ngo wongereho ibindi niba ushaka umusatsi muremure kuzu wawe hari impamvu Imana yaguhaye uwo nguwo abazungu yabahaye yabinyerera nuko iteye so gushaka rero guhindura iki Imana yaremye nuko uyibwira direct ngo Mana warakoze kundema nabi nuko wagomba kubigenza niba rero bimeze uko nguko wikwibeshya ko ijuru uzaryinjiramo nukuri ntago bikunda none se ni gute wanyigisha kwiyakira kwikunda no gukira ibikomere wowe utashobora gusohoka mu nzu yawe utambaye makiyaje niba wikunda kubera icyo udashobora kuzana isura yawe ngo uyu niwe jewe iyi niyo minwa yanjye n'ufise aya n'amaso yanjye izi nizo ngoyi zanjye uyu niwe jewe ndikunda ndiyakira niba utarakunda umubiri wawe n'ukusa ntago wikwigisha abandi kwikunda kuko ntago ukunda ndatekereza ko iyo mirongo yombi harimo myinshi cyane ariko mu by'ukuri iyo ngiyo ndumva yafasha ushaka gukiza Imana yaturemye turi simple and plain wikongeraho ibindi bintu wihindura uruhu rwawe uyu munsi ndabona abakozi b'Imana benshi cyane Mana ndabona amafuraya abaririmbyi ukabona umuntu yari igikara umuzi wajya kubona ukabona yabaye inzobe yabaye jaune chérie ibyo ntabwo ari inzobe hari ababa papo abandi bakaba umuhondo nukuri uramutse upfuye utarihana ntabwo uzaryinjiramo kuko wahinduye urusengero rw'uwa mwuka wera wararuhinduye kandi nta burenganzira ufite twiyakire twikunde uko dusa nuko Imana yakuremye nta kundi nubwo wabigira ute ni wowe ukiraho nyene ejo nagirana ikiganiro n'umutware wanje ndamubaza ngo nk'ubu kuko nawe urumva ivyo bintu ntabwo abizi ni ibintu byacu twebwe abirabure nitwe tugerageza kwihindura ukundi kugira duse n'abazungu n'ibiki noneho ndamubaza ngo sheri urya mwana wawe ko dusa umwana ari mix yirabura noneho ndamubaza nti umunsi umwe woza ugasanga Jenny kanamugize umwirabure nkamuhindura kubera ko njewe ndi umwirabure nkamugira umwirabure ko ntabwo ari umwirabure aravanze
noneho ugasanga namuhinduye uruhu nkamugira umwirabure, uwo bifata ute? Arambwira ati no kwica, ati sinoraba kuri umugore wanje no kwica. Ndamubwira nti kuki se kandi? Arambwira ati umwana wanje ndamukunda kuriya, aravanze niko kuriya nyene, kuriya niko ameze, niko ndamushaka. Ndavuga nti none wowe ntibabonye icuri umuntu Imana Imana nayo. Nibuka umunsi umwe nigeze twari tugiye kumusengeshereza, noneho ndafata ndamusiga poudre, ariko ndamusiga poudre nisiga ico gihe nisiga makeup ariko isukuntu. Noneho kwiga w'iyo makeup ntabwo iboneka, ntabwo igaragara, ariko uyisize umuntu w'inzobe cyane ica iragaragara rwose. Noneho kaca kaboneka umengana kirabure kasukuntu. Papa wiwe yarabize icuya, yibaza ibintu namukoreye umwana, aravuga ati sheri umwana wanje genda umwoze, ivyo bintu nibiki, ntabwo ari umwirabure. Urumva pour te dire yuko ibi bintu biri serious. Niba umuntu yo kubwira ati umwana wanje n'umwana wanje, kandi urumva ari umwe, urumva ari umukobwa wiwe umwe gusa. Rero kumumuhindurira ukamuzanira ibindi bintu bitari byo, arakubwira ati wapi aha twokwihurira. Noneho ngo kumana umuntu wese n'ikinege, buriya nta wundi Vestina ahari ku Mana, ni uyu umwe, nta wundi Mandrina ahari, ni uyu umwe, turi kinege ku Mana yacu. Rero tumeze nk'abarangiza ko hari akajambo ka nyuma bobwira bariko baradukurikira kugira ngo turangize ikiganiro. Nibaza ko ari uwumva yumvise, ushaka gukizwa azosenga Imana nayo ibimusigurira. Kaze. Ikintu navuga, nagira inama kuri iki kiganiro, icya mbere nabanza kubwira abantu b'abasingo mother ko twabavuzeho, nababwira kwikunda no kwiyakira. Kwikunda ni ijambo rinini cyane, nta nubwo bibyuka ngo bibe, bifata process ariko gerageza kwiyakira muri icyo kiko bimeze, nuko Imana yabyemeye, hagarara aho wumve utuje. Ikindi cya kabiri, bige gusenga, bakura Imana muri Bibiliya bayishyire mu buzima bwabo, kuko hari ukuntu batwigishije Imana. Niyo mpamvu n'urugendo rw'agakiza uyu munsi rudukomerera, ntibatwigishije no gusenga uko bikwiriye. Imana imaze kumusanga no kunyigisha, nasanze twaravunitse tukavunwa n'ibintu bidafite impamvu. Gusenga amasaha 5 burya ntabwo aricyo cyemeza ko wasenze cyangwa ijuru ryumvise. Hari uburyo ubanamo n'Imana ukayibwiza ukuri mu ijwi ryawe, wowe nkawe mugasabana kandi mukabanaho mukundana. Nibaze ku Mana bayibwiza ukuri, basenge. Nta kintu cyose ushobora, nubwo waba ufite amafaranga washobora kunanirwa kuyakoresha. So nimwikunde. Ikindi mushake ubushuti na Mwuka Wera. Ubundi hari inyigisho najyaga ngira, ndacyazigira ariko ntakunda gutambutsa cyane, y'ukuntu umuntu agirana ubushuti na Mwuka Wera mu buryo bworoheje. Urusengero rutatwigisha mu buryo bworoheje, uburyo runaka bw'umuntu abazamo Mwuka Wera akamenya ko bagerageze kwegera Imana, basenge, kuko nicyo cyonyine kizabafasha muri uru rugendo. Ikindi cya kabiri, ibyo bifuza byose bakeneye basenge bizera ko bizaza. Imana niba yaravuganye nawe izasohoza, wiyifasha, wishyiramo imbaraga zawe, kuko urayiha stress, urayibwira umutwaro wawe, n'ubundi ugasigara uwikoreye. Niba Imana yarakubwiye ko izigisha abana bawe, bari nuhangayika ibyo uhangayika byose nta kintu wongeraho. So twige gutuza mu mitima yacu, kuko ntabwo ushaka guhangayika ukicwa n'umutima, abana ukabasiga badafite ababyeyi bombi. So mwikunde, mwegere Imana kandi muyizere, mubane n'abandi bose amahoro.
ku bandi rero baba batari abasingo mada, abantu b'Imana, twavuze cyane ku gukiranuka n'agakiza. Gukiranuka ni ingenzi, ni inyungu zawe gutunga Imana. Nutayitunga, nutayemera, ntabwo ubizi niba uzabana nayo mu ijuru. Nashishikariza buri umwe wese kumenya uko ahagaze imbere y'Uwiteka, cyane muri iyi si ko hari byinshi cyane uyu munsi. Hanyuma ku bayoboye abandi, inshuti z'umusaraba, bavuga butuma, abahanuzi, abapasita, buri muntu wese mu cyubahiro cye. Niba warahamagawe n'Imana, iragukeneyeho kuyobora abantu bayo mu nzira ijya mu ijuru. Ntubigishe ibyawe, ahubwo ubigishe iby'ijambo ryayo. Ndumva ari icyo navuga. Yego, murakoze cyane abakunzi ba RIP TV, turabashimiye cyane ukuntu mudukurikirana n'ukuntu mudusengera. N'ubu mubandanye mukora subscribe, mu sharing ibyo mwumva mwigishirizwa ngaha, kandi turifuza yuko twese nyuma y'ubu bugingo tuzohurira iwacu mu ijuru. Turabashimiye cyane, murabe igikundiro. Shalom shalom.